Haracyari kare cyane. Ni byiza, hagiye habaho impinduka zigiye zitandukanye, ariko ubona ko ari ikipe ishobora kuzatanga icyizere mu minsi iri imbere. Icyo navuga ni ikipe ifite abakinnyi beza, ifite staff nziza, ahasigaye ni ukuyishyigikira. Nizeye ko bizagenda neza. Coach, uyu munsi wahinduye iki nyuma y'umukino wa Kamonyi yakudominye? Uyu munsi wahinduye iki ko tubonye utsinda ibitego bitatu? Ni iki cyahindutse uyu munsi mu mikinire yawe bijyanye n'ikipe wabanjemo n'uburyo wasimbuje? Icyo navuga kuri match ishize, ntabwo yagenze neza koko. Ntabwo twabaye beza muri uriya mukino. Ariko uyu munsi yari côté mental, nicyo cyari icya mbere, kwibutswa abo turi bo n'intego dufite. Rero nibyo twaje muri uyu mukino, wabona ko twari determiné cyane mu gice cya mbere, tubasha kubona ibitego bitatu. Icy'ingenzi, ntabwo navuga ko twahinduye byinshi, ariko ni spirit, winning spirit, niyo ahanini yahindutse, yo kwibutsa abari bo n'intego dufite, nibyo byadufashije cyane. Ni iki usaba abakunzi ba Rayon Sport muri rusange, abakunzi ba Rayon Sport cyane cyane n'ayandi ma fan club? Twabonye Gikundiro Forever yonyine ariyo yaje, hari na fan club bitaga ni Nyampinga itakigaragara ku bibuga by'imikino ya Rayon Sport Women Football Club. Ni iki usaba ama fan club? Ni iki usaba fan base muri rusange kugira ngo bashyigikire abana b'abakobwa uyoboye? Icyo nabasaba ni ugukomeza kutuba hafi, bagiye babitugaragariza kuva umwaka. Ni iby'agaciro cyane kubona abantu badushyigikira, biba ari byiza, byongerera abakobwa imbaraga zo kwitwara neza. Rero kuri iyo motivation, kuba baje kudushyigikira bakaduha na prime, turabashimira cyane fan club ya Gikundiro Forever. Imana isubize aho mwakuye, mukomeze mudushyigikire, natwe twiteguye gukora ibishoboka byose kugira ngo tubahe ibyishimo. Nyuma y'uko uri umwe mu batoza bafite igikombe cy'amahoro, Rayon Sport iheruka aricyo gikombe iheruka uragifite, wagitwariye utari utsinze igitego cya Ngendahimana Eric. Nyuma yaho uri Rwaka wakinnye finale ya Peace Cup, uri Rwaka babona mu bagore gusa, bamuzana aje gufasha. Ubundi Rwaka, icyerekezo cyawe ni ikihe muri vision yawe nyuma y'ibi ngibi? Icyerekezo cyanjye ni ukuvuga ni ugukomeza gukora cyane kugira ngo mbashe nyine kongera ama licence no gutera imbere. Akazi kanjye ni coaching, ni umwuga wanjye, ndanabikunze. Rero ntabwo navuga yuko ndi mushyashya cyane cyangwa wenda nkuze cyane mu mwuga. Icyo nshyize imbere ni ukwiga, gukora cyane ku buryo umwaka ku mwaka nzabasha gutera imbere mu kazi. Ikibazo cya nyuma dusoza, bagenzi banjye bihangane cyane kandi bafite ikibazo cya nyuma dusoza kuri njyewe. Muri abantu ba danger kuko muri abahatari, muri abantu bakorera inaha. Ariko ikibazo cya nyuma dusoza, reka nkubaze ikintu kimwe, umbabarire singiye kuri vie privée yawe, ngiye kubaza ikibazo kimwe cyerekeranye n'umupira. Rayon Sport y'abagabo iri kwibona gute muri uno mwaka? Rayon Sport y'abagabo ni ikipe nyine, ikipe ikina shampiyona. Icyo navuga, haracyari kare cyane. Ni byiza, hagiye habaho impinduka zigiye zitandukanye, ariko ubona ko ari ikipe ishobora kuzatanga icyizere mu minsi iri imbere. Icyo navuga ni ikipe ifite abakinnyi beza, ifite staff nziza, ahasigaye ni ukuyishyigikira. Nizeye ko bizagenda neza. Coach, uyu munsi wahinduye iki nyuma y'umukino wa Kamonyi yakudominye? Uyu munsi wahinduye iki ko tubonye utsinda ibitego bitatu? Ni iki cyahindutse uyu munsi mu mikinire yawe bijyanye n'ikipe wabanjemo n'uburyo wasimbuje? Icyo navuga kuri match ishize, ntabwo yagenze neza koko. Ntabwo twabaye beza muri uriya mukino. Ariko uyu munsi yari côté mental, nicyo cyari icya mbere, kwibutswa abo turi bo n'intego dufite. Rero nibyo twaje muri uyu mukino, wabona ko twari determiné cyane mu gice cya mbere, tubasha kubona ibitego bitatu. Icy'ingenzi, ntabwo navuga ko twahinduye byinshi, ariko ni spirit, winning spirit, niyo ahanini yahindutse, yo kwibutsa abari bo n'intego dufite, nibyo byadufashije cyane. Ni iki usaba abakunzi ba Rayon Sport muri rusange, abakunzi ba Rayon Sport cyane cyane n'ayandi ma fan club? Twabonye Gikundiro Forever yonyine ariyo yaje, hari na fan club bitaga ni Nyampinga itakigaragara ku bibuga by'imikino ya Rayon Sport Women Football Club. Ni iki usaba ama fan club? Ni iki usaba fan base muri rusange kugira ngo bashyigikire abana b'abakobwa uyoboye? Icyo nabasaba ni ugukomeza kutuba hafi, bagiye babitugaragariza kuva umwaka ushize turi muri CECAFA. Byagaragaye ko badukunze, rero bagume badushyigikire. Icyo nababwira, abana b'abakobwa barashoboye kandi bakunda umupira, igisigaye ni ukubaba hafi cyane. Nizeye yuko bakomeje kudushyigikira natwe twazagera kure hashoboka. Coach, asante sana. Asante sana. Reka rero.